Ishema akiruka. Tubanze twibuke ubushize habaye urupfu rw'umuyobozi w'igisirikare rudasobanutse muri Kenya. Bizwi neza ko yarahanganye na Ruto mbere yuko rutagera ku butegetsi. Ariko Ruto hageze bimwe by'uburyarya aravuga ati ariko uyu muntu twamuhakazi. Umuntu twakorana nawe. Nyuma abaguye muri helicoptere. Iyi myigaragambyo itangira umuyobozi wa polisi wabanje kurezista ngo abaturage bareke guhutazwa yareguye. Bisobanuye iki? Inzego z'umutekano muri Kenya zirimo abantu ba Ruto. Utari uwakwigizayo. Sibyo? Uwo Ruto ntabwo yahirikwa, nicyo nashakaga kuvuga. Harimo aka kanya tuvugana. Ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye. Nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu. Kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga, cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani, umuceri uva mu Buhindi, pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi. Niba uri umucuruzi, kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi. Batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye. Bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste. Hamagara 0788 30 23 99 cyangwa 0782 70 40 20. Ntabwo uzabyicuza. Nagusuhuje wowe tukibanye kuri Nkuye mu Rugiye Ive official, kandi nkwifuriza amahoro n'imigisha aho uri hose ku isi, muri Afrika ndetse no hanze yayo. Turabizwa mu dukurikira muri benshi. N'ubundi kandi ndi kumwe na Nkuye mu Rugiye Ive official, ngiye nitwa Ntakiruta Imana Jean de Dieu. Ive, n'amahoro? Konshimi Imana ra. Urakomeye se? Cyane, firambye. Abo tubanye namwe twizere ko mukomeye. Uyu munsi mu gihugu cya Kenya imyigaragambyo yabaye, ariko ntabwo ari ku rwego rukanganye nk'uko mu minsi yashize yagiye iba. Noneho bafite hashtag ivuga ngo nane match. Ese ubundi wigeze ukurikira nane bivuze iki? Nane ni umunani. Kuvuga ngo tariki ya munani ukwezi kwa munani. Bo bavugaga ko nibura saa munani n'iminota umunani za tariki umunani z'ukwezi kwa munani baba bamaze kubohora igihugu. Niko kuvuga ngo Ruto turaho tumaze kumuvana ku butegetsi. Urayita imyigaragambyo yoroshye, ariko ntabwo yoroshye. Uzi kureba ngo mu mihanda banganaga bate? Urebe ngo polisi yakoresheje izihe mbaraga? Nagereranyaga na hashize. Ahubwo igitandukanye fatalities cyangwa se abaguye mu myigaragambyo, abakomerekeyemo, abasahuye, bitandukanye n'ibyashize. Birahura ahubwo n'imyiteguro yari yarabaye. Ariko nane urumva yariteguye cyane. Barayi campaigninze, ubona ko itangazamakuru ryabahaye support, ariko n'uruhande rwa leta rwariteguye cyane. Imyigaragambyo yabanje abonaga ko perezida avuga yamaze kuba, ariko iyo yamaze kumenya ko izaba arabanza aravuga. Icyo kintu akitegereje perezida yarabanje aravuga, amera nk'uri kwisekura, ndababwira ati rwose turi gukabya, rwose muri kuvuga ngo nimveho ndabumva. Ariko rero tuba abantu b'abagabo, muri uko gushaka kumvanaho mwaretse ko dufite amatora ejo ndi muri 2027. Warahita ejo bundi? Ejo ndi ko dufite amatora muri 2027. None hakaba ari bw'abanyakenya bazagena uvaho n'ujyaho. Mwareketse kunsunika gutyo. Njyewe nagerageje kubumva. Namwe kuri inshuro mwanyumvise, iyi myigaragambyo yacishije bugufi umugabo witwa Zakayo. Sikwadi yakunda kumwita hari Zakayo, Dr. Samuel Ruto, kuko ari umuntu ucishije make mu buzima bwe bwa kera. Ubundi izina ryo yemeraga ni Hasla, ariko Zakayo ndumva muri mu kiganiro cye nabonye none nabikurikiyemo nyine nawe yiyita Zakayo cyane. Ariko reka nidutangira documentaire tuzakore aka z'aba perezida Banangagwa, Ingona, Ngwenya
Wenyanuru ni muri mirwa hari wabo bivuga ko ni mpamvu nyina aho bigenda bivuga byabara kantu kari interesting rwose oye kuba isengese ntubizi ko ku content yago ya maso kandi abasa namara kugira iryo umunsi narikore ikosa haje mutwaririji nibagirwa ndabyiringira kandi nishyana ahantu bakoreye operation mpamvu bona ryatukwe cyane pa report yuko risanzwe hano babaze gucyahagize ariko it's getting better nta kibazo I'm getting better muri Kenya uyu munsi navuga ko bitari bikomeye impamvu suko byoroshye mu byukuri ingaruka ntabwo zari zikomeye yes nabigiranyaga nibyo hashize ikintu byari bi ariko ntabwo birangiye birakomeza ndetse uyu munsi hanakoreshejwe tear gas cyangwa se bya byuka biryana mu maso a police bagerageza kuvana mu nzira gutatanya abari kwigaragambya igihugu cya Kenya ni igihugu William Ruto yiyamamaza yavuga ko azaba president w'abaturage president of the people ibyo nabyo babyamaganye ke wa Kenya Nisiko siyo hashtag yakoreshaga yego K wa Kenya na ibyo ntabwo babikozwe kubera iki ntabwo babikozwe Niruto bafata nk'umunyamanyanga Niruto ukampeyininga nka Donald Trump ariko akayobora nka Joe Biden ubwo ntiwasanga ari kurema abanzi imbere mu gihugu mu gihe ari kurema abakunzi hanze yacyo yose nari imeze iti ntabwo ari ibyo Ruto we imvugo ye siyo ngiro imvugo y'isiyongiro ndaguha urugero Kenya mu bigo bifite umutekano muri Afrika washyira imbere irimo umutekano in terms of what mu baturage bako bafite umutekano mu gihugu se baturage ntabwo irimo ubujura hariya ni bwinshi homicide volontaire irahanitse nta uba araruswa nibindi ariko uyu munsi policemen ba Kenya bakabaye baba deployed for the service of the people they are deployed in Haiti for the sake of money. Nyine subwo ntari kurema bakunzi hanze muri za Haiti no kwigaragaza neza ko ba Haiti se badabashaka wakubwiye ko Haiti ishaka abasiri abapolisi mva mahanga ninde. That's imposition. Naba Amerika batsindirira. Ni nka kwa kundi waba ufite umugore bakavuga ngo ariko ushaka katungano ndi mugabo. Yangu kaburu umugore ukavuga uti umugabo wanje se nta burwayi ufite nta kibazo to umugabo wanje rwose yakeneye ndi umugore wa kabiri utazakubeshya umugabo wese ajya y'umugore ahekenye iryinyi yugize iyo yagize ibyago byo kubimenya niyo mpamva benshi bagenda rwishishwa urumva nyine barabizi kandi sakirirego ntabwo hayiti umwanzi w'abanya hayiti baramuzi umwanzi wa Haiti wa mbere satani ya Haiti ni France niyo ya mbere ariko iyo France iyo satani gatunga se witwa Amerika. Haiti yasenywe n'ibyo bihugu bibiri kandi ku bushake. France na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. President w'uheruka gupfa Jovenel Moïse ntabwo yishwe n'abanya Haiti gutyo gusa. Ntabwo yishwe n'amabandide we yibivuga bivugwa. CIA is behind his death. Haiti ntabwo yakenye kuko itunzwe n'abanebwe cyangwa ari igihugu munsi gifite mu busa no way ni ikibazo cya Amerika nabo bapolisi bajyayo ntabwo utazibeshya ngo uzaganire nk'umunyarwanda wagiyeyo mu gucunga umutekano ntabwo abanyahayiti ari abana babi njyewe even had a chance yo guhura n'abanyahayiti nari nkikorera umugabo witwa Karine Jabo yego afite inshuti rero z'Abanyamerika zaje kumureba sizana n'abanyahayiti bandi ndaganira na burumva ngiye ura kwa kundi kwanjye nyine naranze ibintu byose mpita ndeba mibyunguka my friend abanyahayiti bakubwira inkuru y'ubuzima bwabo gahinda kagashira none nahereye kuko ari amakuru y'uko Kenya izajya yo nari inyazi ndabaza bambwira ati nta muntu ubishaka none ujya no gukonsulta ibindi ndareba abanyarwanda bagiye baragerageza muri ya discipline yabo ikibazo cy'ubucyane cy'umutse cya Haiti kandi bavuyeyo ni na batch ya mbere Kenya yohereje zohereza n'abandi hariya harimo ibindi iyo uvuga ngo umuturage ku isonga vigilia terime na kamara harisa ari kuyikoresha president of the people ariko na Trump yarayikoresheje buriya kuvuga ngo American first ntaho bitanuye n'umuturage ku isonga umuturage uvuga n'umunyamerika ariko urareba ari gukorerwa iki
umuturage uramushyira ku isonga imibereho yamugoye aho kuro waringa umusoro ko uzamura umuturage uramushyira ku isonga mu nkota zimusogota ruswa iri imbere ariko nta mpinduka zifati gukora umuturage uramushyira ku isonga yakubwira ko ibi bimubangamiye uko amurasa cyangwa ukamwica no we ntabwo ari byo byo no kubeshya umuturage uri ku isongura mwumva si cyo demokarasi ivuga se ntibibrandinga se nk'abantu bayoboye abandi muri demokarasi ariko the democracy turned into something that I can call democracy sibyo democracy twari ukuntu tugiye introducinga muri dictionary y'icyonye ntabwo umbwira ngo ntabwo ari byo ibyo byo n'amanyanga rero icyabaye we mu mivugire arakubwira ngo ndashaka Kenya yigenga ariko ejo akajya gusinyana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika amasezerano ya na NATO ally ntiyaheruka gusinyana na Joe Biden aya abanyakenya barize ni nabyo ejo bundi yabakangishaga ababwira ati mwarize ndi kubashakira imirimo hanze ya Kenya barize bahita basobanukirwa ibiri muri ayo masezerano n'ingaruka afite abo banyakenya yarataga ko bize ntari kubaremera imirimo ahubwo adabohereza gukora hanze uko gukora hanze umunyakenya uzajya ari ntabwo azakodesha mu nzu y'umunyakenya mugenzi we yagiye gukoresha ya mvugo ya Theo ngo ni gute abantu igihugu cyitwa Kenya abaturage mukabita abanyakenya si ukurondogora bakaba bitwa abakenya ni abakenya ariko abavandimwe b'abarundi numvise akenshi ariko babiyita abakenya urumva akaba yatewe aba ari komeda ari kuzana aho kubaremera imirimo mu rugo kuko reka nk'urugero mu Rwanda uyu munsi uremye imirimo igihumbi inyungu ntabwo zigera kuri ba bantu igihumbi gusa bari gukora ya mirimo oh ni benshi cyane uzi impamvu ya mirimo igihumbi umwe wa murimo uramusaba kwideplasa harahita aza gufata ofisi nk'iyi ubwo ku kwezi nyiri iyo nzu arabizi ko hari ibihumbi 200 agiye kujya afata buri kwezi sibyo wa murimo uri kumva utungutse wa muntu purchasing power ye irazamutse ubushobozi bwo guhaha yaryaga rimwe ku munsi agiye kurya kabiri botike yo kwa Kazungu ibonye umukiriya mushya cyangwa se ingano y'ibyo yakonsoma giri yongere niba nta modoka afite arajya atega akamoto buri gitondo agiye mu kazi essence sibyo nuko bakubana igihumbi buri wese income ye yaje iza kwafekta ubuzima bw'abantu batanu inyungu z'aba bantu zireta zigera ku bantu ibihumbi bingahe ubwo byinshi kitufata ibihumbi 5 sibyo baba bantu bari igihumbi yego uhitufata baba bantu batanu abantu babaye ibihumbi 5 sibyo bebaza ari imirimo miliyoni inyungu uko ziba bizimeze iyo baba bantu bashoye hanze y'igihugu bose nibyo uzishimira ko hazabaho repatriation hazabaho remittance niryo jambo yakoresheje yego ndabyemeye ariko se with the repatriate inzu bazubaka hariya bazahaha kuri botike hariya twese sayo dukorera dusevinga ngahe jado umaze imyaka I think hafi 10 ufite akazi wari bwa bintwari nkari mu gasevinga kimwe cy'akabiri cy'umushahara wawe ukuzamuka mu mushahara expenses zirazamuka expenditures ziraraka abantu nzimo batwaganiriye nzibanyira kigunu bazi kugugumiriza amafaranga ari inshuti yanjye imwe myivuza izina ya mpitana ariko n'inshuti magara ntabwo nabikora nta nubwo byabyubahirije amahame y'umwuga ko yarambwiye ati njye umushahara wanjye rwose nakubeshye 40% ndayabika bigakunda atari ngiye mbika se nka ni atari ko byabaye nka kabiri kuko oya ni birebye atera imbere pe umunsi ku munsi atera imbere pe ariko inkweto wamubonanye umwaka ushize murumva zirahenga amatu kana zikomeza abafite zibaye nyinshi ari ebyiri bimubajije ahita akubwira ngo ntabwo muri kimideri nyine ngiye kubaka ni nk'umuvandimwe no kuba ari kubyumva nta kibazo kirimo turabiganira urumva ahita abwira ati shefu njye se muri kimideri ati njyewe nabayeho ntarya kimwe nawe atari ko nzarira rimwe sibyo ariko abandi iyo filozofi ntabwo twayishobora utagira ngo ibyo ndi kubivuga munenga nshaka kwereka kandi twabibasha ku isi turi mbarwa abantu babasha gusevinga kimwe cy'akabiri cy'ibyo binjije ni mbarwa
none ukirite babantu bavuka mu miryango y'abakire nta yindi mirongo igushamikiyeho abantu mu bakenuza abantu baba gufasheho uzamuka 1700 uzamura yo wagombaga kumuha babakinye biri yiburayi baba turuka muri Afrika ngo usanga nigeze kumva akantu kakegeranye nubwo karimo ukabye ko karimo kuri bavuga ko ushobora gusanga umuntu ashobora gukira mu ikipe rekane iri ikipe mentioninga X yo muri championnat y'Ubwongereza ihemba neza cyane ugasanga nyuma ye abantu bamufata ku mipira bafata ku mugongo bati turashonje duhe usanga ni nk'igihumbi back home ugasanga ni igihumbi n'ubundi niyo mpamvu usanga harabubona nta kintu gisanga igihumbi ariko abo bantu wenda hari abo zankama bari nini cyane ariko bohereje ntabwo azagera kuri inkama ya Sadio Mane ntazagere ku ya Mohamed Salah ntibizakunda hari ibintu byinshi byo byose navugaga abantu batagira ngo nokurondogora azaba spendinga muri icyo gihugu duke dusagutse nitwa zasigariza babandi for better ugira abantu kubyubaka iwabo mu rugo iyo mirimo yizane na engineer 500 ugiye gushakira akazi hanze shinga urugomero hariya barwubake rucanira abaturage umwana bize ku install abone akazi sibyo noneho n'undi ucuruza amapivot cyangwa se iby'umuriro nawe abonere akazi umwana wo mu cyaro atangire kuba umusuderi Afrika itaratekereza icyo ntabwo ari byo iyo niyo filozofi ruto yavugaga mu mvugo yiyamamaza yavugaga ubwigenge bwa Kenya autosuffisance économique et alimentaire sibyo yavugaga de-dollarization politique nziza ariko abenshi mu kwivu baravugaga ati kwivuga ntabwo akomeje abaye akomeje yabayizanye kare yanapfa kare ahubwo subwira shoboka ikintu kitwa idolari birashoboka wenda binyuremo mu masegonda atari menshi kuri idolari uyu munsi biragoye idolari niyo ntwaro kirimbuza Amerika ifite iruti zindi njya mbivuga abantu bamwe bakansika iyo urebye muri reserve currencies z'ibihugu hafi ya byose mu isi idolari riri ku isonga reserve currencies nizo zifasha ibihugu gukora international transactions yego bisobanuye ngo ibihugu bizisanga bigomba kugura idolari ejo twose tubiganiraho n'abandi bavandimwe ubaye uzi impamvu u Rwanda rushyira ingufu mu kwexporting indabo icyayi n'ikahwa urumva bya bintu bikenerwa cyane mwa biriya bihugu watumenye iki dolari rivuze kubera iki basi bafite chance kuri iyo nshuro amadevize nyine ari buze avunjwemo amanyarwanda gura amanyarwanda bifashe ntabwo dufite izindi zahabu bari ku rukungano nini baza gushidukira sibyo hari icyo bivuze mu gihe ibihugu bitarigenga ariko guca idolari bizajyana n'iki bizajyana nk'uba Afurika igize ifaranga rimwe sibyo ari nk'ibishoboka Afurika ikagira ifaranga rimwe ikumvikana izi ntambara zigahagara bigaha agaciro ibifite niyo byahera kuri ma corridors bas yego cyangwa ino izi economic integrations regional integrations hari yo possibility hari n'iri faranga rya BRICS ku concurrence idolari birakunda ariko nka za Kenya na Congo ho bameze nka idolari banarihaye umwanya cyane buriya nka Congo nawo zimbona na president ejo bundi bivuga Congo idolari ni faranga ryemewe mu gihugu kuri koresha biri constitutionnaire ku rwego nta muntu uzaza kuguhagarira ngo kuri kugura inyanya mu madolari none byageze aho rya uti competinga ifaranga ry'abanyekongo rero akenshi ibyo biba ari ikibazo ruto yatangaga amasezerano nkayo ariko yajye gukora agakora ikinyuranyo ubaze ingendo ruto yakoze ku butegetsi kandi zihenze zijya hanze ya Afrika cyane cyane yego wajye kureba ibindi nyine biri controversial rero niyo mpamvu abaturage bakoga ati oya uyu ayiko mu ruto mwenye tunapenda aya anajifanya samu tumwenye ayiko wakwetu ariko ababigaragambya kubera iki bakomeje guhatiriza mu byukuri reka turebe uko byatangiye batangiye ari peaceful protesters bavuga bati twebwe dukeneye ko iriya financial bill yazamuraga imisoro muyikuraho mbere naho byahereye barongera ibyo bivaho nyuma bati dukeneye ko government iseswa perezida arabikora ubu ngubu hanarahiye uyu munsi cabinet nshyashya ariko ubu noneho igihari ni Ruto must go byaba ari intege nke za Ruto cyangwa ni ukutanyurwa kuko ibyo bahereyeho barabikorewe ibyo basabaga barabikorewe Ruto ni perezida werekanye intege nke
numva nakubwira ngo mu ba perezida batanu batandatu Kenya itunze kuva ibayeho Rutoni we mu biwa mbere kandi afeyirinze kare sibyo ariko aba bapushinga ni nka kumwe sinzi abantu buryo bajya basaba imana abantu bambariye kugarura kuzana urugero ndimo kabiri ariko ntabwo ndi bwongere kinigeze gusaba imana kera n'emfite akaza ahantu nakoraga umunsi umwe nkikunda gusenga cyane mu cyumweru nakoraga umunsi umwe mu cyumweru nuko yusanga iminsi itandatu mu cyumweru ndi free mfite umwanya mwinshi wo guta nyine mu mutwe nari ntarakura ngo menye ko iyo minsi itandatu ahubwo yabyari ikindi nkayiryamamo nkayibyinamo nyine nari free cyane kandi ndumva nari ntuye hafi ya kaminuza nari mfite urungano rwinshi rwo gucira ingana rwo cyane bikambangamira nyine uwo ntabwo yari wenge umunsi umwe mbwira imana ngo uzampa akazi kansiterisa kamfata umwanya kansiterisa pe hamwe ntagira umwanya ariko sinigeze nibuka kubwira imana ngo basi kampa amafaranga nabwo imana icyo nkeneye ni uko okipe hamwe ntabona umwanya narakabonye kankoresha iminsi irindwi kuri ndwa ko mpembwa senkane kwezi kandi nakoraga umunsi umwe mu cyumweru ahubwo uwo munsi umwe senkane ntashoboraga kuyabona nibyo ari imana igwambwe ibyo ubone bigukwiriye muri gihe mu gihe nyacyo uri kumva aba bantu rero nabo bifuje ikintu atari cyo bari kureba mu by'ukuri bifuje ko iriya finance bill cyangwa se financial bill igwa iragwa bifuza ibirenze ibyo guverinoma igende irahindurwa bifunze ibirenze ibyo ruto agende bishingiye kuki ubanza n'ingufu batangiranye batari bazi ko bazifite ingufu berekanye ntibari bazi ko bazifite icya kabiri ingufu zariyongereye uko iminsi ishira icya gatatu inyuma yaba hari abandi batari bo nyine aribo bahanganye na ruto kurenza bo ntabwo ibyo basabaga ruto yarabyumvise ariko abo nibande mbiciye mu ijambo ruto afite abantu ahanganye nabo harimo vice perezida we Rigathi Gachagua ijoro ryarabivuze hazarane mbere narabivugaga abantu bamwe ntibabyemera ariko nabonye noneho ababikurikira barabibonye ruto yarabivuze rutahanganye na Kenyatta ushatse bavuga ngo deep state ya Kenya ruto nawe ntabwo imukozwa ariko n'abanyamahanga mu bihugu birimo Ubushinwa n'Uburusiya ntibamwishimiye buriya nigeze kubikubwira tutari kuri kamera nkubwira ngo iriya financial bill ya Kenya yari nziza cyane ariko yari nambi mu bundi buryo ariko ubanza warahinduye intekerezo ntabwo nazihinduye uruhande rwiza rw'iriya financial bill yari yo kuza gukavaringa igice cyo muri bije yabo gikenerwa kiza nyine mu nguzanyo ziriya there are unlimited strings ziri attached ku nguzanyo yego basi barebe ko ibihugu biri kubashyira pressure kubishyura bashobora kuyivanamo gake gake bakagenda bagabanya iyo nguzanyo mu myaka nka 20 wenda bagenda bazamura batangiye kuzamura uriya musoro ugeze nko kuri miliyaridi 10 Kenya ndakeka itarageza kuri bije ya miliyaridi 30 ishobora kuba ifite 16 ndebere budget yabo ifuna 16 nimba ari 16 26 sibyo tubirebe tumenye ko ari byo ni make budget ya Kenya ndebere 2024 Reuters bavuga ko ari biliyoni 31 zisaga z'amadolari ya Amerika yego izo biliyoni 30 nimwe z'amadolari ya Amerika zisaga gato uyu mwaka ruto yaragiye kwishakamo hafi eshatu miliyaridi ebyiri na miliyoni 800 z'amadolari ni hafi eshatu mu myaka nk'icumi agenda azamuraho gake gake wari kujya usanga ahubwo yari bije bari kuvanamo hariya yishyura wa musoro nako yishyura zanguzanya igihugu cya mbere Kenya ifitiye amadeni menshi ari niyo mpamvu Kenya iri mu bihugu bitandatu bya mbere muri Afurika bifite umwenda munini ni igihugu cy'Ubushinwa kiri mu babangamiwe no kuba ruto yarabitekerezaga ko ibyo byabafasha buriya ni igitekerezo yavanye ku Banyamerika bamwereka ko byamufasha guhangana n'ikintu cy'inguzanyo nyinshi bafite habaye iki rero ububi bw'iyi finance bill cyangwa se financial bill nuko ndi ari amafaranga ari buze bijyanye na ruswa iri muri Kenya n'undi ntakora icyo agenewe bikisanga n'undi ntacyo bimaze yaciye njiyapanya yashoboraga gukemura ibintu bimwe icya kabiri
yari itayiminze nabi yarije mu gihe abanyakenya igiciro cy'ubuzima gihenze noneho bikaba byabatera kugumuka no kurakara ari nabyo byabaye ariko ibyarenze aha ntibigihuriye ntawo bigihuye na hariye noze ndeba bigaragambya noneho bagize bavuga bati uyu munsi Kenya iyobowe nabicanye kandi umuntu ntiyakwicangana kuyobora niyo mpamvu tugomba kubohora igihugu cyacu kuri uyu munsi nane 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 nuko babyusubiza nuko bavugaga uragira ngo nyonyo uchore mu byabo nane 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 gahunda ya risamu nani urumva n'iminota 8 tariki 8 z'ukwa 8 ibintu bikabira